reka tubanze dusenga Imana hanyuma tumare kuvugana ku ijambo ry'Imana. Data, mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye uyu mwanya mwiza uduhaye wo kugira ngo tugaburire ubwiru bwawe ariryo jambo ry'Imana. Tuguhaye ikaze kubana natwe, tuguhaye ikaze mu ijambo ryawe ariryo uvuga n'ibisobanuro bikomeye ukawira dushoboze. Kandi ndasengera abantu bose bagiye kumva ijambo ry'Imana, ibigutumira mwayaguye mu butaka kera ijana mu bityo bityo, kandi bigika bamubahirwa bumva ijambo ry'Imana kandi bakakurusha ijambo rivuga. Dushoboze rero kandi ukawira dutanga ubuzima dushobore kuganira icyo tuvuga. Tugushimiye ko ubana natwe, utanguzanye natwe, ugasozanye natwe. Tubisenze mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Reka dusome urwandiko Pawulo yandikiye ab'i Korinto, ibice bibiri n'umurongo wa cumi na karindwi, ibice bitanu n'umurongo wa cumi na karindwi. Urwandiko Pawulo yandikiye ab'i Korinto ga kabiri, ibice bitanu n'umurongo wa cumi na karindwi. Twumve icyo ijambo ry'Imana rivuga. Bibiliya iravuga ngo umuntu wese iyo ari muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize, dore byose biba bihindutse bishya. Hanyuma urwandiko Pawulo yandikiye Abanyefeso ibice bitatu n'umurongo wa makumyabiri, ibice bitatu n'umurongo wa mirongo ibiri. Reka tubasome naho twumve icyo havuga. Abanyefeso ibice bitatu n'umurongo wa mirongo ibiri haravuga ngo, nuko ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira byose nk'uko imbaraga zayo ziri zidukoreramo. Icyubahiro kibe icyayo mu itorero no muri Kristo Yesu kugeza iteka ryose ry'ibihe bidashira. Amen. Reka tuganire ijambo ry'Imana dutoya ku ijambo rivuga ngo turi bande muri Kristo Yesu. Iki ni ikibazo kireba umuntu wese, n'ikibazo twari dukwiye kwibaza umuntu wese. Ninde muri Kristo Yesu? Mbere yo kuba abo turi bo, mbere yo kwitwa uko twitwa, mbere yo gukizwa, nyuma yo gukizwa, tugakizwa, tukakira Yesu nk'umwami n'umukiza, iki ni ikibazo dukwiye kwibaza. Turi bande muri Kristo Yesu? Hanyuma ngenzuye iri jambo, nakomeje kurisoma nsanga ijambo umukristo reka ariryo mbanza gusobanura. Iri jambo rivugwa inshuro zitatu muri Bibiliya, ijambo umukristo. Kubera iki twitwa abakristo? Kubera iki iri jambo ryaje? Habaye iki? Ese mbere abantu bitwaga gute kugira ngo bitwe abakristo? Iri jambo rivugwa muri Bibiliya inshuro zitatu, ijambo umukristo rivugwa inshuro zitatu gusa. Ibyakozwe n'intumwa igice cya cumi na rimwe umurongo wa makumyabiri na gatandatu, ibyakozwe n'intumwa makumyabiri na gatandatu umurongo wa makumyabiri n'umunani, n'urwandiko rwa Petero wa mbere ibice bine n'umurongo wa cumi na gatandatu. Ni ukuvuga ko muri ibyo byanditswe gusa niho dusanga izina umukristo. Kubera iki rero abantu biswe abakristo? Ni nayo mpamvu usanga abantu benshi tugenda twitiranya, umuntu yaririmba, umuntu yasenga, umuntu yaza mu rusengero, umuntu yitwaza Bibiliya, bakavuga ngo ni umukristo. Ariko hariho impamvu yatumye abantu bitwa abakristo, bitwe iryo zina kubera iki? Hanyuma rero ndabivuga mu bintu bitatu icyatumye abantu bitwa iryo zina. Usibye izina rya Kristo n'izina rimwe rya Yesu, mu mazina ya Yesu iryo ni izina ryiwe rindi yiswe. Hanyuma baza kwitirira abantu babitirira Kristo, byari bivuye kuki? Hariho ibintu bitatu byatumye ngo babita abakristo, babita abantu ba Kristo. Ni ibintu bitatu. Ikintu cya mbere, babise abakristo kubera imyitwarire yabo yasaga n'iya Kristo, comportement zabo. Ni ukuvuga ngo imyitwarire y'abantu b'icyo gihe y'intumwa n'abandi bose, comportement zabo, imyitwarire yabo yari cyo kimwe. Ni nayo mpamvu kuri iki gihe cya none abantu bagenda batwibazaho, bibaza ese turi abakristo? Ese bariya ni abakristo? Twubakiye ku by'amadini aho kubakira ku myitwarire ngo ise? Icyo ni ikintu cya mbere cyatumye ngo babita ngo bariya bantu ni abakristo. Kubera iki? Bari bafite imyitwarire imwe. Icya kabiri, iyi mirimo bakoraga yasaga n'iyo Yesu Kristo yakoraga. Ni ukuvuga ko intumwa
babita abakristo bakoraga imirimo ngiyo Yesu Kristo yakoraga muribuka kuko ari abantu bagiye bakiza abarwayi ndetse n'abandi barazuka n'abandi bibuga biramuguruka abari cyo bituma babita ngo ni abakristo kubera iki imirimo yabo yarasaga ubu nyine bituma abantu batakitumenya nuko dufite imirimo itandukanye dukora imirimo nacyo bituma bivuga ngo tuzabamenyera ku mirimo no ku mutobera icya gatatu amajambo bavugaga yasaga n'aya Yesu Kristo ngibyo ibintu bitatu byatumye ngo babita iki babita abakristo icya mbere ni imyitwarire yabo icya kabiri imirimo bakoraga icya gatatu amajambo bavugaga yasaga n'ayo Kristo yavugaga muribuka Petero Musa akurikira Yesu aramukurikira kugeza bageze mu rukiko nyuma yabo muri bari abantu bagiye bamubwira bati wewe wabanye na Yesu akihakana nzanibuka ijambo rya gatatu bamubwiye ngo haba n'imvugo yawe mu isani ya Kristo ni ukuvuga ko intumwa bavugaga nka Kristo imvugo yabo yasaga n'iya Kristo muri iki gihe nicyo bituma abantu batwitiranya ni ukuvuga ko imyitwarire yacu imirimo dukora n'amajambo tuvuga aratandukanye nayo mpamvu kenshi abantu batwikekaho bakavuga bati se bariya ni abakristo cyangwa se si abakristo iri zina barikoreshaga nko mu buryo bw'agaserno bwo kubaseka mbese kuburyo umuntu aza yitwa iserno ntiryari izina ry'agaciro ntibarikoraga ari izina ry'agaciro ariko ubundi bari baribizi ko ryari rikomeye niho haviriye izina umukristo ryatangiriye Antiyokiya ariko bashingiye kuri ibi bintu bingahe ibi bintu bitatu noneho rero banza wirebe umuriwe mbere y'uko yo kuba umudiyakare mbere yo kuba umuririmbyi mbere yo kwitwa umuhanuzi mbere yo ariko si ninde muri Kristo wewe ubarwa nkande muri Kristo Yesu ese urebye ibi bintu bitatu bikugaragaraho kugira ngo witwe umukristo si ugusenga cyane si ukuririmba cyane si ukuramya no guhimbaza ariko no kubanza ukareba ko imyitwarire yawe isa n'iya Kristo imirimo ukora ubona isa n'iya Kristo imvugo yawe uvuga mu bantu uvuga muri karitsiye uvuga mu itorero uvuga mu rugo uvuga mu muryango ise isa n'iya Kristo ngiki kibazo twari dukwiye kwibaza iki kibazo turi bande abayobozi bande muri Kristo abaririmbyi bande muri Kristo abamama n'abapapa mu mirimo ukora urinde muri Kristo Yesu nasoma ijambo ry'Imana sanga umunsi usomye kuva ibice bitatu n'umurongo wa cumi na gatatu munsi Imana ahamagara Mose yabajije Imana ngo ise nibangaza nzavuga ngo urinde kugira ngo gusobanure kiri mu gutuma tutamenya gusobanura ibya Kristo nuko tutari muri Kristo ariko iyo tuza kuba muri Kristo byari byoroshe kumenya uburyo dusobanura Kristo kuko tuba turi muri we ni nako ijambo ry'Imana rivuga riravuga ngo Kristo ari muri twe natwe tukaba muri we igituma tutamuzi neza nuko tutari muri we turi bande muri Kristo Yesu Musa abazi ijambo ngo bari Imana iramwibwira Imana iramwibwira imibwira uwiriwe nugishika kwa Farawo uzavuga ngo n'uyu ni kuva ibice bitatu umurongo wa cumi na gatatu ndetse wibuke ko marayika abajije Yakobo ati se urinde bakiranye baburanye icyo ni ikibazo umuntu yari akwiye kwibaza tumaze kwibaza icyo kibazo niyo wabona inyishu ese ndinde muri Kristo Yesu ndinde njyewe turi bande muri Kristo Yesu niki dukora ese imirimo yacu ese imvugo zacu ese comportement imyitwarire yacu ese ni ya Kristo Yesu yigeze kuba kubibaza iki kibazo yigeze kukibaza abigishwa ese abantu bagira ngo ndinde mwumve namwe iki kibazo mbere yo kubanza kugira ngo tugane muri Kristo no kubanza tukamenya Kristo ninde arababaza gusa abantu banitande muri Matayo ibice cumi na bitandatu n'umurongo wa cumi na gatandatu abantu ngo bamara bigishwa barabivuga barabisobanuye igitangaza bagiye bavuga bati ahantu uzuca bamwe bagira ngo uri Yeremiya abandi ngo umwe mu bahanuzi abandi ngo uri Eliya abandi urumva ngo uri umwe mu bahanuzi nayo mpamvu yaje kubaza nabo arababaza ati se mwebwe kugira ngo ndinde Imana idufashe kubanza kumenya abo turi bo muri Kristo Yesu niho tuzanamenya n'icyo tuzakora mbere Imana imaze kuduhamagara tugakizwa dukwiriye kumenya rero inshingano zacu dufite muri Kristo Yesu hanyuma reka nsobanurire ijambo nisobanure neza ariko nito ka kabiri urwandiko Pawulo yandikiye ariko nito ka kabiri ibice bitanu umurongo wa cumi na karindwi mbisubiremo kandi hariya habuze ubundi yari muri Kristo Yesu ngo abe ari icyaremwe gishya reka nsobanurire ijambo rivuga ngo icyaremwe gishya bisobanura iki mu mvugo y'Ikigiriki iri jambo icyaremwe gishya risobanura mu majambo abiri ijambo rya mbere icyaremwe gishya birasobanura ngo ni neos neos bisobanurwa iki neos bisobanurwa ngo ni ikintu gishya cyakozwe ari gishya
kurugero imodoka yakozwe nsha ariko isa n'iyindi nsha yabayeho baravuga ngo iyi modoka nsha ariko irasa n'iyindi yabayeho tange kurugero rugaragara n'uko bavuga bati bakoze Rafa 4 irasa na Rafa 4 iyindi yigeze gukorwa nicyo bisobanura icyari mu gisha mvugo y'ikigiriki iri jambo negos ariko ijambo rya kabiri risobanura icyari mu gisha aha Pavlo yanditse cyitwa ngo ni kainos kainos risobanura iki ni ikintu gishasha kitari bwigire kibaho n'ikindi gihe ni kuvuga yuko ntikigira icyo bo kigereranya nshatse kuvuga iki ni ukuvuga ngo icyari mu gisha ni ikintu kitigeze kibaho ni umuntu uburemwe ni umuntu uhindutse udasa n'undi wigeze kubaho ntidusa n'abandi babayeho iyo umuntu ahindutse iyo umuntu yakiriye Yesu Kristo aba abaye undi muntu mushya udasa n'undi wabayeho ngiki kintu rero kirimo gituma abantu batwitiranya batakitumenya batakidusobanukirwa ni uko dusa n'abandi babayeho iyi jambo kainos irasa n'ariya jambo bivuga ngo Imana iremye ijuru ijuru Imana yaremye ntarindi ijuru risa n'iry'Imana yaremye isi Imana yaremye ntayindi isi isa n'Imana yaremye Oseya Imana yaremye nka Oseya Atlantike ntayindi Oseya Atlantike yabayeho ni ukuvuga ngo uyu muntu abaye icyaremwe gisha ni ikintu gisha kitigeze kibaho ni ikintu ni ukuvuga ngo ni umuntu wahindutse agahinduka mu mitekerereze mu myumvire mu myitwarire mu mivugire mu mirimo abantu bakavuga bati koko kiriya ni icyaremwe gisha cy'Imana abantu bari mu kutwitiranya kubera iki turasa n'abatarahindutse bakatubona n'irya mirimo uko twagendaga uko twavugaga uko twaganiraga ariko dusomye mu ijambo ry'Imana muri Samweli wa mbere ibice 10 n'umurongo wa 6 n'ibice 9 n'umurongo wa 23 n'umurongo wa 24 bibiri iravuga ngo igihe umuhanuzi w'Imana ahanurira Sawuli yaramubwiye ngo urashaka guhure n'abantu ngo babahanura hanyuma ngo nawe urahita uhanura uhinduke undi muntu mushya yaramubwiye ngo urahinduke undi muntu mushya tuzobukira Sawuli ni ukuvuga ngo gukizwa kubitwa umukristo ni uguhinduka undi muntu mushya undi muntu utarigeze kubaho igituma abantu batwitiranya ni uko turi mu kwitwa abakristo ariko bakatubona n'irya mirimo bakatubona n'irya komportema bakatubona n'irya myitwarire hanyuma bakayoberwa se ni umukristo cyangwa se umukristo ariko twari dukwiriye gufatira kuri iri jambo ryitwa kainos icyaremwe gisha kitigeze kibaho kidashobora kugererana Imana idufashe rero kugira ngo dutahure dusobanukirwe duhinduke rwose duhinduke bibiri iravuga ngo bacamanza ibice 3 n'umurongo wa 10 ngo umwuka nozaho ahinduka umucamanza ni ukuvuga ngo guhinduka guhinduka kuba umukristo kwitwa umukristo ni uguhinduka imivugire igahinduka imigendere igahinduka imivugire igahinduka gutekereza kugahinduka imyambarire igahinduka imyicarire igahinduka ni ukuvuga ngo ibintu byose byo umuntu utarahinduka kwitwa iryo zina no kwibesha kuririmba niko duhindura gusenga niko duhindura kuramya no guhimbaza nibyo turindura kuvuga ijambo ry'Imana oya hariho ibintu hari umwuka wera uzuza muri twa kaduhindura abantu bakadutangarira nacyo gituma abantu bose bagiye bahinduka mwiruke ko Sawuli ngo yuzuye umwuka abantu baravuga ngo Sawuli nawe ngo arimo arahanura ni ukubera iki yari yahindutse arahinduka Sawuli abantu bose baratangara Bibiliya iranavuga muri Samweli wa mbere ibice 16 umurongo wa 13 aho Bibiliya ivuga ngo umwuka amaze kumuzaho kuri Dawidi ngo yarahindutse uko yari asanzwe Dawidi umwuka w'Imana amaze kumuzaho arahinduka arahinduka nguko rero kwitwa icyaremwe gisha niho tugaruka kuri rya zina rivuga ngo iki ndinde muri Kristo Yesu ni icyaremwe gisha icyaremwe gisha nicyo twari tuvuganye kivuga ngo umuntu udasa n'undi icyaremwe gisha nta kigisa n'ikindi kintu cyabayeho ni ikintu kiba cyihariye nayo mpamvu abantu babatangariraga barabita ngo bariya ni abakristo bari bahindutse mu mivugire bahinduka mu mitekerereze bahinduka muri komportema bahinduka mu myitwarire barahinduka barahinduka pe barahinduka rwose abantu barabatangarira baravuga ngo bariya ni abakristo rero iyo abatwari duhindutse twese imyitwarire ngo irimwe imivugire ngo irimwe hanyuma abantu ngo tubone nka iki kaba Kristo reka wenda tuzagusoza tutavuze byinshi niki gituma Imana iduha ibyasezeranijwe nuko twahindutse urwandiko rwa Petro wa kabiri igice cya mbere n'umurongo wa 19 haravuga ngo nyamara rero dufite ijambo ryahanuriwe rirushaho gukomera kandi muzaba mukoze neza nimubyitaho kuko rimeze nk'itabaza
imurikira ahacuze umwijima rigakesha ijoro rikageza aho inyenyeri yo mu rututuru izabandurira mu mitima yanyu. Ndashaka kuvuga iki? Nyamara dufite ijambo ryahanuwe kuruta ayandi majambo yose. Ni ukuvuga ko ijambo ry'Imana niryo rizarihindura mu buzima bwacu. Ikiri mu gutuma mubona abantu benshi badahinduka ni uko muri bo nta jambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni imbuto, ubundi imbuto iyo igeze mu muntu iramuhindura. Muzarebe buriya umumama iyo atwite hari ibintu bigenda bihinduka. Ntahindurwa n'uko atwite, ariko ahindurwa n'ikimurimo. Ni ukuvuga ngo Kristo yageze muri twebwe akaba muri twe, duhindura ishusho. Ni nacyo gituma twavuze ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu ngo aba ari icyaremwe gishya, hari n'ikindi kintu kiba cyaremwe. Nacyo gituma hano havuze ngo dufite ijambo ryahanuwe kuruta andi majambo yose. Ijambo ry'Imana niyo mbuto izitugeramo, yatugeramo tugahinduka, tukaba ibyaremwe bishya. Kuvuga kugahinduka kubera iki? Ni imbuto turimo. Abakristo benshi basenga, baririmba, bararamya, baratazira, bitwa amazina, ariko muri bo nta mbuto y'umwuka ibahindura. Ibahindura kugira ngo babiki? Babicyaremwe bishya. Imana dufashe kuzirikana iryo jambo. Reka mvuge rero kuri iri jambo rya nyuma ariryo dusozeraho. Umuntu wahindutse icyaremwe gishya uko ameze muri Kristo Yesu. Ese umuntu wahindutse aba ateye gute? Aba ameze gute? Burya tuvuga ngo ninde muri Kristo Yesu? Kugira ngo tumenye uwo muntu ni ibiki bimuranga, niki cyoba kimuranga kugira ngo tumenye ko uwo muntu, umuntu wahindutse icyaremwe gishya uko aba ameze hari ibintu bigaragaza. Nayo mpamvu tutari dukwiriye kwitiranya, hari ibintu byadufasha kumenya ko by'ukuri uyu muntu ari icyaremwe gishya kandi ari muri Kristo Yesu. Ijambo rya mbere ni umukristo ufite ubusabane n'Imana by'ukuri. Umuntu wahindutse icyaremwe gishya akaba ari n'umukristo agira ubusabane hamwe n'Imana, agira umwanya munini wo gusabana n'Imana, agira umwanya munini wo gushaka mu maso h'Imana. Muribuka Mose yagiraga igihe kinini cyo gusabana n'Imana, yageze n'igihe abana n'Imana iminsi 40 ngo agaruke. Bibiliya iravuga kubera ubusabane, kubera gutindana n'Imana ngo agaruke. Abagisirayeli bamubonye, iwe ntiyamenye amakuru, iwe ntiyatahuye, ntiyamenye icyabaye. Isirayeli yose ngo imurebe igira ubwoba, ngo bapfuka mu maso kubera ubwiza bw'Imana. Ni ukuvuga ngo iyo twatinganye n'Imana tugira ubwiza abantu babona twebwe tutabubona. Nayo mpamvu abantu batabimenya bashaka ngo abantu babakunde, bashaka ngo oya. Hari iki dukundisha Imana? Ni ubusabane n'Imana. Icyaremwe gishya agira ubusabane n'Imana by'ukuri. Si ibyo kuvuga ku munwa gusa, ariko biragaragara, bisa bigaragara, bikagaragarira amaso y'abantu. Icya kabiri ni umukristo ufite ishusho ya Yesu Kristo. Mu Baroma ibice 8 n'umurongo wa 39, Abaroma, tafadhali reka tunga basoma Abaroma ibice 8 39, aravuga ngo cyangwa uburebure bw'igihagararo, cyangwa uburebure bw'ikijepfo, cyangwa ikindi cyaremwe cyose bitazabasha kudutandukanya n'urukundo rw'Imana ruri muri Kristo Yesu umwami wacu. Shatse kuvuga iki? Ni ukuvuga ko umuntu wahindutse icyaremwe gishya aba afite ishusho ya Yesu Kristo by'ukuri. Umurebye umubona afite ishusho ya Yesu Kristo. Icya gatatu ni umukristo utazacirwaho iteka. Ni ukuvuga umuntu uri muri Kristo Yesu nta teka azacirwaho. Umuntu wahindutse akaba umukristo imbere y'Imana nta teka azacirwaho. Kubera iki? Ni icyaremwe gishya. Ijambo rya kane rigira kane ni umukristo wabaye umubiri umwe na Kristo. Abaroma ibice 12 n'umurongo wa 5, harya haruguru naho ni Abaroma ibice 8 n'umurongo wa 1. Umukristo wabaye umubiri umwe na Kristo. Ni ukuvuga ko iyo umuntu amaze kuba icyaremwe gishya aba yivanze na Kristo, baba bari umubiri umwe, ntatandukanye n'undi wabatandukanya. Ni ukuvuga ngo Kristo aba ari muri we, nawe akaba muri Kristo. Ni ukuvuga ngo icyaremwe gishya. Nacyo gituma Bibiliya iravuga ngo uzakira ngo uwo mwana ngo njyewe nzaza ngo twicaranemo ngo njye na Data. Imana n'Umwana n'Umwuka Wera bwa biri muri twebwe. Nayo mpamvu rero tuba twabaye umubiri umwe. Icyaremwe gishya aba yabaye umubiri umwe na Kristo. Abo ni bo baba muri Kristo. Icya gatanu ni umukristo ufite umutima mushya kandi woroshe.
n'umukristo ufite umutima, n'umukristo ufite umutima mushya, n'ukuvuga ngo uyu muntu amaze kuba icyari mubisha, n'umutima uba warahindutse, ibitekerezo bigahinduka kandi byoroshe. Abakristo, abakristo bazaboroha, abakristo ntibazabaremera, abakristo b'iki gihe bitwa iryo zina, ariko usanga comportement zabo, usanga imivugire yabo, usanga imyitwarire yabo itandukanye n'iryo zina. Iryo zina rirangwa n'ibintu bitatu uhereye igihe cy'intumwa, ryarangwaga n'iyo mirimo itatu navuze haruguru, rwose n'ubu ntakirahinduka ariko biba bimeze. Ni ukuvuga ngo ni imyitwarire yabo yasaga n'iya Kristo, imirimo bakoraga yasaga n'iya Kristo, n'amajambo bavugaga yasaga n'aya Kristo. Ni nayo mpamvu rero iyo tumaze kwemera neza tugasabana na Kristo, imitima yacu zayo usomye muri Ezekiyeli, ni muri Ezekiyeli, usomye Ezekiyeli ibice 11 n'umurongo wa 19. Icya gatandatu ni umukristo. Umukristo ahabwa imigisha yose yo mu buryo bw'umwuka. Abanyefeso igice cya mbere n'umurongo wa gatatu. Iyo umuntu amaze kuba umukristo koko yarahindutse icyari mugisha, ngo ahabwa imigisha yose yo muri Kristo Yesu yo mu buryo bw'umwuka. Hari n'igihe tutarinda kuyisaba, ikiri mu gutuma mubona hari ibintu turi mu gusaba twari tubifitiye uburenganzira, ariko kubera ko tutari icyari mugisha tukasubira tukabisaba. Nta muntu wavuka mu muryango wa perezida, umwana wa perezida wasaba mureka ngo nitwe umwana wa perezida. Ntibikunda kubera ko yavutse muri uwo muryango, yavutse mu muryango wa perezida ahita yitwa umwana wa perezida. Ni ukuvuga ko tumaze guhinduka icyari mugisha, hariho imigisha twari dukwiye guhabwa tutarinze kuyisaba. Kuko ituyisaba ni uko tutarahinduka ngo tube icyari mugisha. Turabyiyitirira, twiyitirira abakristo atariko. Ni umukristo, abantu bari muri Kristo Yesu turushirizaho kunesha, tugenda tunesha Abaroma ibice 8 n'umurongo wa 37. Iyo tumaze kuba icyari mugisha rero muri Kristo Yesu turushirizaho tugenda tunesha, tuba dufite imbaraga zo kurwana tukanesha. Ni nacyo gituma ugenda usoma ijambo ry'Imana. Bariya abantu bose b'intwari ni uko bari baramize Imana, bari barasabanye n'Imana. Bariya ba Pawulo iriya mirimo yose bakoraga, ibitangaza bakoraga, ni ukubera iki? Barushirizaga gukoreshwa ibitangaza no kunesha kubera ko bari barahindutse. Bene data, nshuti, bavandimwe, icyo ijambo ry'Imana ridusaba kugira ngo tube turi bande muri Kristo Yesu, turi ibyari mubisha, kugira ngo tube ibyari mubisha, haza ririya zina ryo kwitwa iki? Abakristo. Abakristo biswe abakristo ryari zina risa na Serumo, ariko nanone barifatiye ku bintu bitatu byatumaga bareba, bari bararebye Kristo imyitwarire ye, bareba Kristo uburyo ameze, hanyuma ngo barebe intumwa nabo bahita babita abakristo kubera imyitwarire yabo. Nimureke twitware nka Kristo, nitwitwara nka Kristo kandi imirimo yacu igasa n'iya Kristo, imirimo yakoraga. Icya gatatu, tukavuga amajambo asa n'iya Kristo. Nta na mpamvu yo kwisobanura ngo tuvuge ngo turi abakristo. Bazatwitegereza baturebeye kuri iyi mirimo itatu gusa, hanyuma bahite batwita iki? Batwita abakristo. Imitima yacu izaba yarahindutse, ibitekerezo bihinduke. Imana ibafashe, Imana ibashoze. Reka nshobore kubasengera kugira ngo Imana izabashoze, Imana idushoze, kugira ngo izina turikorere kandi tumenye abo turi bo muri Kristo Yesu. Data, mu izina rya Yesu Kristo ndagushimiye, ndashimira uyu mwanya mwiza w'ijambo ryawe, ndashimira imbaraga waduhaye, ndashimira amahoro yawe, ndashimira ineza yawe, ndashimira ko wadukuye mu mwijima w'icuraburindi, ndagushimiye ko watwise abana bawe, ariko nyuma yo kuduhamagara no kudukiza hari ikibazo tugenda twibaza, turi bande muri Kristo Yesu, dukora iki? Ijambo ry'Imana twabanje kwibaza abakristo, ijambo ry'Ukristo ryavuye he? Data, mu izina rya Yesu Kristo turasabira abantu, turasabira abakristo b'iki gihe, turasabira abagabo, turasabira abamama, turasabira abapapa, turasabira urubyiruko rwacu, turasabira abayobozi kugira ngo tube ibyare mubisha. Mu kuba ibyare mubisha ni ukugira ngo tugire imyitwarire nk'iya Yesu Kristo, dukore imirimo nk'iyo Yesu Kristo yakoze, imvugo yacu ibe nk'iya Yesu Kristo, niho tuzabona gukiranuka no gukora ibyare bikwiriye n'ibitunganye. Kandi abantu ntibazatwitiranya, bazatwita izina risa n'ibyo dukora. Ubundi izina rijyana n'imirimo tugenda dukora. Umuntu yitwa izina rijyana n'umurimo ukora. Rero nitwakora imirimo Yesu yakoze, tukavuga uko Yesu yakoze, tukitwara nk'uko Yesu yakoze, by'ukuri tuzaba duhindutse abakristo nyayo, kandi tuzaba turi abayoboke. Imana idufashe, Imana idutahuze umwuka wera, adushoboze gutahura no gusobanukirwa. Mu izina rya Yesu Kristo dusenze, amen.